mwene data muvandimwe we dusangiye amahirwe yo kumenya imana no gukunda ijambo ryayo nongeye kuguha ikaze uyu ni umwanya udasanzwe wo kwiga ibyanditswe byera ngewe ndi musoni furaviye reka dusenge witeka amana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro uhereye mu gihe twavukiye wari udufite w'umugambi bivuze ngo ntabwo twaje mu isi tuje ku mpanuka kandi uwo mugambi wagiye uwurindira mu buryo wagiye uturinda kandi aho tumariye kumenya ubwenge watwohereje mu nzu yawe kuko ariho buhungiro ariwo mudugudu w'ubuhungiro aho umuntu agomba kugaburirwa kugira ngo abashyitse afite ibimukwiriye byose muri uyu mwanya rero twongeye kugira amahirwe adasanzwe yuko uko bwije n'uko bukeye tugaburira ibyanditswe byera muri aya materaniro twagiye tubona ikiganza cyawe ijwi ryawe ryagiye rituganiriza kandi imigozi yari ihambiriye benshi yagiye ihambuka ariko uyu mwanya twongeye kwishyira mu biganza byawe ubwo tugiye kwi byera, byera, kugira kugira ngo ngo rivuge, twumve kandi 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 imbaraga zo gushyira mu mu bikorwa iryo ridusabye. umurongo umurongo n’abatakumvira, abakwizera n’abatakwizera. tuyobowemo muri twe haboneka itandukaniro n’abandi, ugiye kugaruka uzasange tukwishimiye, tugutegereje izina rya amen nk'uko nari maze kubikubwira ndi musoni Flavier, uyu ni umwanya udasanzwe wo kwiga ibyanditswe byera kigisho dufite uyu mwanya gifite insanganyamatsiko nziza ivuga ngo urubyiruko rutazamwazwa n'ibihe urubyiruko rutazamwazwa n'ibihe inshuti yanjye nagira mbabwire ngo byagiye bibaho yuko ababyeyi bicara bagakoresha ibishoboka byose bakagurisha imitungo yabo bagakora ibishoboka byose kugira ngo urubyiruko rwabo cyangwa se abana babo batazamwazwa n'ibihe bagiye bitanga batanga amafaranga bashyira abana mu mashuri bagerageza rwose abadafite amafaranga menshi ngo bohereze abana hanze bagiye bagerageza kubigisha imyuga n'ibindi bintu ndetse abenshi bafata abana babo barabiyegereza bati ngo nyegere mu kazi urebe uko nkora ejo ibihe bitazakumwaza hagiye haboneka kandi abantu benshi mu bihugu bitandukanye hagiye haboneka gahunda na porogaramu zitandukanye zo kwita ku rubyiruko kugira ngo urwo rubyiruko rube rushoboye rube rubasha guhangana n'ibihe biri imbere kandi Rube rushobora kuzanzamura kuzanzahura cyangwa se kongera imbaraga igihugu hagiye haboneka kandi mu itorero gahunda zitandukanye zo gufasha urubyiruko urubyiruko kugira ngo rube rushoboye ariko nagira mbabwirengo uyu munsi wa none intero noneho yarahindutse hakenewe urubyiruko rushoboye ariko runashobotse urubyiruko rwagiye ruhabwa amahirwe atandukanye ariko nagira mbabwirengo kugira ngo urubyiruko rube rushoboye kandi rushobotse ntibishoboka imana itabigizemo uruhare amen niyo mpamvu urubyiruko rutazamwazwa n'ibihe gusa ni urubyiruko rushoboye rwubakitse ariko runiyubatse ku mana inshuti yanjye ibi nibyo byatumye paul yandikira tito muri tito igice cya mbere murongo wa gatanu muri u rwandiko paul yandikiye tito igice cya mirongo gatanu hagaragaza neza yuko paul yandikiye tito aramubwira ngo icyatumye gusiga ikirete ni ukugira ngo utunganye ibyasigaye bidatunganye kandi ngo ushyire abakuru b'itorero mu midugudu yose nk'uko nagutegetse ibyo ni ukuvuga abagabo batariho umugayo bafite umugore umwe bafite abana bizera kandi bataregwa ko ari inkubaganyi cyangwa ibiganiro inshingano tito yari afite kwari ugutunganya ibyasigaye bidatunganye ngiyo inshingano y'umujene uwo ari we wese ni ugutunganya ibyo ababyeyi bawe batabashije kugezaho ubushobozi ngo babitunganye ni ugutunganya ibyo ababyeyi bawe bitwayemo nabi bigatuma amateka y'umuryango wanyu yangirika ni ugutunganya ibyo ubona byari bikeneye kugira ngo igihugu cyawe cyangwa se itorero ryawe rigere ku rwego rutuma abantu bamenya yuko aho hantu hari abajene bazi rero pawulo yakomeje abwira tito aramubwira ati kandi abantu uzaho inshingano z'itorero bagomba kuba ari abantu bafite abana bizera reka nkwibutse yuko iyo umubyeyi wawe yizera ariko wowe ukaba utizera byanga byakunda bituma umubyeyi wawe atisanzura mbega uburyo hari abajene benshi batera iwawe agahinda ku buryo papa we adashobora kwaka ikibwirizwa papa mama we adashobora kujya muri corali ababyeyi be badashobora kwemera kuba badiya konti kuko baricaye akavuga bati ejo uyu mwana wanjye atazanse byangwa seba umwana wanjye ankoze isoni ku buryo mba numva ntashaka no kujya imbere y'abandi bantu satani ni umuhanga arabizi yuko abantu bakunda imana agomba kubaa abana batizera abana binkubaganye kandi bibigande ku buryo uzajya ujya guhaguruka ngo wigishe barangiza bakakubwira bati batigenda uhera iwawe wowe ufite abana bananiranye aha ngaha ubwo ni uburyo bushyashya bwo gucecekesha abantu b'imana kugira ngo batabasha kugira icyo bavuga musore inshuti yanjye mukobwa mu nkungu turimo kwigana uyu mwanya nagira ngo nkubwire ngo niba udashaka kuzamwazwa n'ibihe buriya kumvira no kwitwara neza ni ugucira inzira ababyeyi bawe kugira ngo mufatanye ivugabutumwa. muri tito igice cya kabiri imibereho ikwiye aba kirisito igice cya b umurongo mbere byanditswe byera biravuga ngo ariko woweho uvugwa ibihuye n'inyigisho nzima uhugure abasaza kugira ngo be gukunda ibisindisha bitonde n'abadashayisha babe bazima mu byo kwizera n'urukundo no kwihangana n'abakecuru niuko ubabwire bifate nkuko bikwiriye abera batabeshyera abandi badatwarwa umutima n'inzoga nyinshi bigisha ibyiza umurongo wa kane niho nashakaga bibiri iravuga ngo ngo kugira ashaka bibiliaz go unda abagabo babo n'abana babo mu magambo make murumva yuko umuntu wese afite icyo agomba gukora kugira ngo urugi rw'ivuga butumwa rube ari urugi rukinguye aha ngaha bibiriya irakomeza igaragaza yuko abagore bato bagomba gutozwa gukunda abagabo babo bagatozwa no gukunda n'abana babo mu magambo make uyu munsi wa none turi mu gihe gikomeye aho urukundo mu bantu rwashize aho urukundo ku bana rwashize nshuti zanjye nagira amabwire ngo imana yemeye yuko habaho icyiciro cy'urubyiruko muri iri torero kugira ngo abana bahabwe gahunda kugira ngo ubuhanuzi bugiye gusohora iminsi iri imbere yacu itazasigara bamwaye kandi bari barahawe amahirwe yose agomba gutuma ari abantu bazabasha guhagarara badatsinzwe imigani igice cya mirongo itatu na kimwe ku murongo wa makumyabiri na gatanu bibiri ravuga ngo imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho uyu ninde ni umugore umugore wiyitaye ku rugo rwe akita ku hazaza harwo yarangiza ariko umwanya munini akawumarira ku bana be akabategura aba bana akabaha ibishoboka byose ngo babe inkingi zo mu nzu y'imana aba bana akabashakira ibishoboka byose ngo babe ari abantu bafite ubuzima bw'ahazaza bwiza ku buryo iminsi izaza abo bana itazabahungabanya mbega uburyo uyu mubyeyi abameze iyo bamubwiye yuko amashuri yahenze iyo bamubwiye yuko ibuzima bwanze iyo abandi barimo kumubwira yuko abana babayibirara babananiye bitewe n'uko yafashe umwanya agasengero ababana abana akabakingurira amarembo ngo bahungire mu nzu y'imana kandi abana be akabaha inama n'ibyangombwa bishoboka byo kubashyigikira ngo babe inkingi zo mu nzu y'imana uyu mubyeyi azaba ukfussa atacyitayeho amen umubwiriza igice cya cyenda umurongo wa cumi n'umwe basore nkunda naryo ngo bibiriya irimo ibyangombwa byose byatuma tuba abantu bazima bibiriya iravuga ngo iki umubwiriza igice cya cyenda umurongo wa cumi n'umwe nongeye kubona munsi y'ijoro mbona yuko aho basiganwa abanyambaraga atari bo basiga abandi kandi mu ntambara intwari atari zo zitsinda ndetse n'abanyabwenge si bo babona ibyo kurya n'abajijutse si bo bagira ubutunzi n'abahanga si bo bafite igikundiro ahubwo ibihe n'ibigwirira umuntu biba kuri bose iki niba udashaka kuzamwazwa n'ibihe urahamagarirwa kwitegura urahamagarirwa gutegura ubuzima bwawe ukamenya imitego ukamenya kugorana k'ubuzima ukamenya ko iminsi y'imeruka hazaba ibihe birushya kandi ibyo bihe birushya twabigezemo niba rero ushaka ubuzima bworoshye bwo kandi iminsi y'imeruka izaba ari iminsi irushya ufite ikibazo gikomeye hakeneye kwisuzuma cyane hakoreshejwe ibyanditswe byera rero ibihe n'ibigwirira umuntu biri kuri bo niyo mpamvu mu gihe umuntu ari umujene agomba kugira imyiteguro ishyitse imigani cumi na karindwi umurongo wa makumyabiri na gatanu ibyanditswe biravuga ngo umwana upfapfana atera se agahinda kandi akabera nyina ikirumbo mu magambo make ibyanditswe byera birerekana yuko ababyeyi b'abagabo bagira agahinda ariko ababyeyi b'abagore bo ingaruka zibaza aho ari nyinshi murabizi umwana iyo yabaye uwa mbere yitwa uwa se rwose umwana ni uwa papa we na papa we niyo yaba atarize aricara akavuga ati uyu mwana ni nk'abana b'iwacu rwose nanjye niga ari umuhanga ashobora no kuba atarakandagiye mu ishuri ariko wa mwana iyo yabaye uwa nyuma bitewe n'impamvu runaka usanga uwo mwana se arimo kumubwira ati isanga nyoko uru wa nyoko ndage mbabwire inshuti zanjye niyo mpamvu uyu munsi wa none ababyeyi b'abadamu bikoreye agahinda n'indwara zituruka ku gahinda bitewe n'abana bitwara nabi ariko nanone bigaterwa n'ababyeyi b'abagabo babahengekera uwo mutwaro bakawe wikorera bonyine inshuti yanjye nagira ngo nkubwire ngo ibyanditswe byera mu migani cumi n'icyenda murongo wa makumyabiri na gatandatu bibiri iragaragaza ngo usesagura ibyase agasendesha nyina ni umwana ukoze isoni akaba n'igitutsi umuntu wese ufata imari y'ababyeyi be iwanyu bagakora ibishoboka byose ngo ugende ujye kwiga ariko kwiga ntubona umwanya iwanyu bagakoresha ibishoboka byose bakakwegereza imitungo ngo bakwigishe gukora ariko ugasanga wa mutungo wawaye wayi urimo urawupfusha ubusa urimo urafata amafaranga ay'iwanyu uyohereza mu bintu bidafite agaciro urimo urayanyanyagiza mu bahungu urayanyanyagiza mu bakobwa kandi ayo mafaranga kugira ngo ababyeyi bayagereho batanze igitambo cy'ubuzima bwabo inshuti zawe ngenagira ngo abasore ibyanditswe byari bigaragaza yuko umuntu wese usesagura ibyasi gusesagura iby'iwanyu ni igihe cyose utamenya icyo ugendereye yaba ubutunzi baguhaye ngo ugire icyo ugeraho yaba amafaranga bakuriye kugira ngo ugire icyo ugeraho warangiza ntumenye agaciro kayo uba urimo gusesagura ibyaso bibiri iravuga ngo kandi uyu mwana sendesha nyina byanga byakunda iyo umusore iyo umujene iyo urubyiruko uteye nabi iyo uri umwana mubi haboneka ikibazo hagati y'ababyeyi bawe kandi gikomotse kuri wowe imigani makumyabiri n'icyenda cumi na gatanu bibiriya igaragaza yuko umunyafu no gucyaha byigisha ubwenge ariko umwana abana bandaritse nyina isoni babyeyi nagira ngo mbabwire mukwiye kwitoza kuba mukwiye gutanga inama umwana utarigeze ahanwa ngo acyawe narangiza kandi rimwe na rimwe acishweho umunyafu ariko yasobanuriwe ingorane n'ikibazo yateje uyu mwana iyo umurinze umunyafu ukamurinda ku mucyaha, aragenda agahinduka nk'ururabyo ruteretse hariya igihe kirangira wa mwana ubona baramwandaritse kandi birangira kojeje nyina isoni inshuti zanjye nagira ngo mbabwire ngo nubwo amategeko y'isi arimo kugenda avugururwa yaka ububasha ababyeyi bwo guhana abana babo no kubagira inama no kubacyaha ariko twebwe ibyanditswe byera biracyatureba kandi nagira ngo mbibutse yuko bibiriya bibiriya yonyine niyo ifite igisubizo cy'ibibazo abantu barimo gucamo umugaragu warezwe neza uhereye mu bwana bwe hanyuma azabera ashebuje umwana imigani makumyabiri n'icyenda mirongo makumyabiri n'umwe muri ino minsi hariho icyorezo gikomeye aho satani arimo kuza akangiza abana bavuka mu rugo abana babonye amahirwe yose abana bagize umugisha wo gukorerwa ibishoboka byose ariko wajya kubona ukabona abana nta bwenge nta nama nta gitekerezo cyo kuvunika barimo barabyuka baryamye mu nzu baririrwa birebera amafirima asobanuye wajya ko ntukabona bisize amapuderi barahagurutse bagiye ku muhanda bagarutse nimugoroba babaza ibiryo kandi ababyeyi babo ni abayede ababyeyi babo barimo baravunika nta n'umwe ushobora no kugenda ngo ajye kureba aho ababyeyi bavunikira amenye uko bavunika avunikane nabo iki rero ingaruka zacyo ni izihe ni uko uyu munsi wa none hari ingo ujyamo ugasanga hari umwana waje ari umukozi wo mu rugo ariko ugasanga wa mwana afite ubwenge afite ibitekerezo akazaza akazazagira inama abana akababwira ati mufite amahirwe nta kintu papa wanyura mu wanyu batabakoreye iyo ngira amahirwe nkavukira mu rugo nkurumva ndi umuntu ukomeye aya mahirwe mw'abana mwe muzayicuza ubu aba ari umukozi wo mu rugo urimo kugira inama abana baruvukamo birangira rero wa mubyeyi yicaye uyicaye aharangiza akazavuga tumva ngewe nararumbije ariko byibuze imana ya umwana muzima hano uyu mwana ni umwana wa hano aje gukora ariko uyu mwana nzamushyingira uyu mwana nzamuha ibishoboka reka mbabwire yuko noneho aho bigeze hari abantu bagiye kuzaza batanga iminani bakayiha abana babo batabyaye kuko abo babyaye babananiye mbega gahinda mujene wowe urimo kunyumva rubyiruko wowe urimo kunyumva nagira ngo ubwire ngo ibi bintu ukwiye kubyitondera iri ni ijambo ry'imana matayo igice cya kabiri umurongo wa cumi gata na gatatu bibiri yigaragaza iki bamaze kugenda marayika w'umwami imana araza abonekera yosefu mu nzozi ati byukujyana umwana na nyina uhungire muri egiputa ugume yo ugeze aho nzakubwirira kuko herode agenze umwana ngo mwici ntagira ngo imbaraga zashaka kwica kirisito akiri mutoya imbaraga zashakaga kumwica zari ziyobowe na satani kandi ntagerambaga ngo n'uyu munsi wa none satani yagiye gushaka kutwica turi batoya kandi iyo bimunaniye kukwicara ngo upfe baguha muri muto akwica uhagaze ugapfira iterura. inshuti zanjye ntabwo ushobora kuzirinda gupfa ariko wakwirinda kuzapfa inshuro nyinshi ijambo ry'imana riratangaje reka twinjire turebe rero uyu munsi wa none ibyanditswe byera biravuga ngo iki dukeneye gukura mu mutwe mu rwandiko rwa mbere rw’abakorino, igice cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri bibiri iravuga ngo bene data ni muba abana bato ku bwenge ahubwo muba abana b'impinja ku bibi ariko ku bwenge mube bakuru hatitawe ku myaka dufite hatitawe ku myaka y'urubyiruko wakagombye kuba uri umuntu mukuru mu bigendanye n'amahitamo n'ubwo waba ufite imyaka mikeya ariko ubu hariho n'ikindi cyorezo cy'abantu usanga ugasanga umuntu afite imyaka imyaka icumi imyaka cumi n'itanu udafite imyaka mirongo itatu udafite imyaka mirongo itanu ariko wabareba ugasanga imitekerereze yabo iri ku rwego rumwe haba harimo ikibazo rero haba harimo umwe utarabashije gukura ibyanditswe byera biratubwira ngo tugomba kuba abana ku abantu b'impinja ku bintu bibi ku buryo abantu batureba bakavuga bati ibi bintu rwose kanaka ntabizi ndabakangurira kuba abana b'impinja ku bintu bibi ariko ku bintu byiza mukaba abantu bakuru ku mahitamo mukaba abantu bakuru muri ino minsi ujya kubona ukabona umuntu arahagaze afite ubwanwa ariko yatanga igitekerezo ugasanga kirarutwa n'icy'umwana mutoya ariko nanone ku bantu babanye n'imana imana ikabigisha ubwenge hari umuntu utanga igitekerezo warangiza ukamwumva ukavuga utari kose uyu mwana ko afite imyaka cumi n'itatu ko numva afite ibitekerezo by'abantu bakuze ngo iki kintu imana idushakaho igihe kirageze ngo tube impinja ku bintu bibi umuntu najya gushaka umuntu bajya gusangira inzoga umuntu najya gushaka umuntu bajya gusambana najya gushaka umuntu bajyana kwiba umuntu najya gushaka umuntu bajyana gutega abantu ngo babambure amatelefone akurebe avuga atumva uyu muntu we ni ijiji ni umuntu wibereye mu bintu byo gusenga bya kirokore iyo biva niyo bijya ntabizi uyu ni uruhinja ku bintu bibi ntimubimubaze ariko uyu munsi wa none dufite ikibazo aho dufite abasore bashaka kuba inkingi zo mu nzu y'imana ari na besikolo n'abatubuzi hanze ibyo bintu bitsindwe mu izina rya yesu musore imana igufiteho umugambi mwiza rubyiruko nkunda nagira mbabwire ngo dukwiye kwirinda ibintu birimo kuba uyu munsi wa none bifitanye isano nibyabaye mu kurimbuka kwa Yerusalemu mu gitabo cy'intambara ikomeye paji ya makumyabiri na gatanu tubwirwamo neza yuko muri icyo gihe ibintu byari byaramaze kuzamba satana ariwe wikontororera abantu kuri paji ya makumyabiri na gatanu baranditse ngo ababyeyi bahotoraga abana babo n'abana nabo bagahotora ababyeyi babo ngiki uyu munsi wa none kirahari aho umwana arimo kwicara aho kugira ngo atozwe gukora kugira ngo aze mu nzu y'imana bamutoze kubaha no kumenya agaciro k'ubuzima no kumenya agaciro k'ababyeyi ababyeyi benshi biziritseho urubyiruko rwabo birimo birarangira rero umwana yicaye akabona amahirwe yo kubaho nta yandi. papa ntapfa nibwo nzabona inzu buriya papa na mama bapfuye nibwo nabona imodoka birababaje kuba abantu benshi bifuza kuba bakagombye kuba bafite ababyeyi ariko bakaba barababuze hakaba hari n'abafite ababyeyi batazi agaciro kabo ikintu gitangaje uyu munsi wa none umwana arimo aricara agafata inyundo agakubita ababyeyi bakabica inshuti zanjye nagira mbabwire urubyiruko ntabwo ababyeyi baba aribo bariyeri ituma udatera imbere ntabwo ababyeyi baba aribo batumye uvukira muri ubwo buzima urimo twabonye ko ibihe n'ibigwirira umuntu biba kuri bose ahubwo bakubyaye kugira ngo uzahindure amateka y'umuryango ukwiye kuba umuntu uzi gukora ukwiye kuba umuntu uzi gusenga ukwiye kuba umuntu uzi gutegura ahazaza nta mikino ku buryo hazaza uhazaza wateretse neza ukabasha guseka amen agiababwire ngo twinjire mu gihe cya bibiliya hashyizweho amashuri y'abana b'abahanuzi amashuri y'abana babahanuzi yashinzwe na kugira ngo abere inkomyi kwangirika ko imico kwakwirakwiraga ndetse aya mashuri yagombaga gutuma urubyiruko rugira imibereho myiza mu mico myiza no mu by'umwuka guteza imbere ishyanga byagombaga guturuka kuri aya mashuri kandi abayobozi n'abajyanama b'impuguke bagombaga guturuka muri aya mashuri barangiza bagafasha igihugu baga Itorero mu rwego rwo gusohoza uyu mugambi rero samweri yateranyije amatsinda y'abasore bitondaga ari abahanga kandi b'abanyamwete aba bana nibo baje kwitwa abana b'abahanuzi ndetse amashuri yabashyirwaho bashimishwaga n'uko abantu rero babubahaga kandi bakabagirira icyizere babitewe no kuba barize kandi ari indakemwa uyu munsi wa none umusore wize wagize umwanya wo gutegura ubuzima bwe akaba ari umuntu utari inkorabusa yarangiza akaba yaragize umwanya wo gutegura pakeji cyangwa se ibitekerezo azakoresha bizatuma ahangana n'isi yo mu minsi y'imeruka uyu musore abantu bose baramwubaha inshuti zanjye hari abantu bategereje yuko umujene bazamwubaha ari uko yaguze imodoka yayiparitse ku rusengero ntabwo ari ko bimeze ni ngombwa ko babanza kutwubahira icyo twifitemo nyuma noneho bakazatwubahira icyo dufite ngiki kintu gikomeye inshuti zanjye nimushaka muraza kujya mu cyigisho cyitwa amashuri y'abana b'abahanzi mu gitabo cyangwa kurambe n'abahanzi muraza gusomamo byinshi by'aya mashuri y'abana b'abahanzi ariko ntagerageza mbabwire ngo mu gitabo cy’abahanuzi n'abami nasomyemo amagambo arantangaza abahanuzi n'abami nanone kuri paje ya magana abiri na gatandatu paji ya magana abiri na gatandatu igitabo cy'abantu zinabamye igihe bavugaga ibya eriya na erisa banditsemo amagambo akomeye avuga ngo mu gihe cy'ubuhakanyi bwa israel amashuri y'abana b’abahanuzi yari yarashinzwe na samweri yari yarahagaze arasenyuka mu magambo make bitewe n'uko abantu batari bazi agaciro ko kukontorora urubyiruko no kurwitaho igihe cyarageze isirahera bikomereza ibindi ariko amashuri y'abana banu zibarayareka arasenyuka muri ino minsi umuntu yumva mu rusengero haje urubyiruko amafaranga ubutunzi imbaraga ibitekerezo byose bishowe ku rubyiruko hari abantu baba bumva ayo mafaranga yabo apfuye ubusa ndetse hari n'ababyeyi bumva umwana ya umwanya yafata ngo aganirize umwana w'imyaka cumi n'ibiri cumi n'itatu cumi n'ine waba upfuye ubusa icy'ingenzi ari ukujya kumushakira ibyarya ariko ntabwo yambabwira ngo nshuti zanjye iki ni igihe cyo kwita ku rubyiruko kandi mukaruha ibishoboka byose elia niwe wongeye kubyutsa ayo mashuri ategurira abasore uburyo bwo kubona uburere bwajyaga kubageza ku kwerereza amategeko y'imana no kuyubahisha atatu muri ayo mashuri niyo yavugwaga mu gihe cya elia ishuri rimwe ryabaga igirugari irindi ryari beteri naho irindi ryabaga iyeriko aya mashuri yari yitezweho ibintu bikomeye kandi ndashimira imana yuko ibyo ari byitezwemo byose imana irimo kubisohoza uko bwije n'uko bukeye mu cyiciro cy'urubyiruko mu itorero ryacu kandi ikindi kintu gikomeye hano mbere yuko eri yajyanwa mu ijoro we na Elisa bakoze gahunda yo gusura aya mashuri ubwo basuraga ayo mashuri rero umuhanuzi w'imana yabasubiriragamo ibyo yaba garabigishije ariko amagambo nakunze navuga ngo by'umwihariko yabigishaga ibyerekeye amahirwe yaba akomeye yo gukomeza kubaha imana mu magambo make dukwiye kwereka abajene amahirwe bafite yo kubaha imana bw'iki kintu urubyiruko rufite nta mafaranga menshi mutunze nta konte zibyibushye mufite ntago mufite ntago mufite impano zishamadukirwa mu rusengero ariko hari icyo mufite mu izina rya yesu icyo mufite nta kindi mu biganza byanyu mufite amahirwe akomeye yo gukomeza kubaha imana yuko muzaba mu nzu y'imana igihe kirekire kuruta n'abandi kandi ikindi bagombaga kwigishwa akamaro ko kureka kwiyoroshya kukabaranga mu bintu byose mu magambo make kuguma mu nzu y'imana no kuba umuntu wiyoroheje mu buzima niyo mabuye abiri ushobora gusimbukiraho ukagwa mu iterambere ryose kandi ukabaho neza nshuti zanjye nagira mbabwire ngo ubwe iyo yabonaga ibyagerwagaho kubera ayo mashuri umutima we warishimaga cyane reka mbabwire mu myaka za mirongo cyenda na gatandatu igihe ninjiraga muri iri torero ry'abadivandisimusi wa karindwi nagize amahirwe yo gusanga hariho gahunda nziza yo kwita ku rubyiruko ukurikije ibyo nari mvuyemo, aho nari mvuye, ibyo nari mfite mu mutwe n'ibindi n'ahazaza hanjye yabaho umuryango yaba n'ahazaza none narateguye ntaho mu magambo make imana mu kumpindura icyaremwe gishya ikoresheje ibyanditswe byera yampinduriye n'amateka n'ibitekerezo impindurira n'inshuti ndagira mbabwire ngo uyu munsi wa none ndagira mbabwire ngo abantu bose bagize uruhare rwo kundema nkayinduka uwundi we uyu munsi wa none mu bitekerezo mu nama bampaye uyu munsi wa none bashimishwa Imana irimo kunkoresha, natwe dukwiye gukorera bene icyo ngicyo abajene ijambo ry'imana riratangaje cyane mwarimu uzi yuko muri aya mashuri y'abana b'abahanzi hari n'ibyo bamenya geria atarazi urugero umunsi wo kuzamurwa kwa elia aba bana b'abahanuzi bari babizi ariko elia ntiyari abizi ndagenda mbabwire inshuti z'imana mu rubyiruko hari ibintu byinshi bazi abantu bakuru batazi n'igihe cyo kugira ngo tubahe umwanya ariko turabahe umwanya barihe satani uyu munsi wa none arimo arakoresha amaboko asunika cyane arimo kujyana abasore mu bintu bimwe arimo gukura abasore mu bintu by'agakiza kandi benshi baragendanira ko ntibazagaruka burundu rero nshuti ntitizange nagira mbabwire iki kintu kirakomeye nimureba neza rero mu gihe cya Elisa. twabonye ariya mashuri rimwe ryabaga ibeteri ababyeyi batagize amahirwe yo kohereza abana babo mu ishuri ry'abana b'abahanuzi abo bana birirwaga ari inzererezi murabibwirwa ni iki mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kabiri umurongo wa makumyabiri na gatatu kugeza ku makumyabiri na kane iyi gihe erisa yari avuye iyeriko yambuka ajya i beteri ageze i beteri ahura n'abasore bari mu muhanda aba basore bari mu muhanda baramureba bari abasore benshi cyane aba basore baramurebye bgira ngo zamuka wa munyaruharawe zamuka wa munyaruharawe mu magambo make nta murimo bari bafite nta bwuzu ababyeyi babo bari baragize ngo abo binjire mu ishuri ry'abana b'abahanzi babyeyi reka ngira ikintu mbisabira nimushaka uburyo urubyiruko rwanyu mu rugenera amahirwe azarucira inzira zo kubaha imana no kwiteza imbere mu buzima buzaza niba iki kintu utarimo kugikora rero nibyo urimo urubaka inzu nini urimo urabashakira ama etaje urimo uragerageza kububakira no kubabikira amafaranga kuri konte ariko nagira ngo nkubwire ngo niba utabonye umwanya wo gusengera aba bana bayo ngo bategure mu by'imana ubategure ubuzima bw'ahazaza ubahe ibitekerezo iminsi izaba mwaza kandi nawe iminsi zaguseka ibi bintu biteye agahinda mu gitabo cy'abantu n’abami, paje magana abiri na cumi na gatandatu baranditse ngo iyo elisa yemera uko gukwena kubaho ntikwitabweho yajyaga gukomeza gusuzugurika aba bana bari bafite agasuzuguro elisa yari yaramaze imyaka mirongo itanu yinjira kandi asoka mu marembo y'ibeteli kandi akagenda akagendagenda hose mu gihugu ava mu muji umwe ajya mu wundi yajya gaca mu mbaga y'abasore b'inkora busa n'abanyange sombi kandi basayisha mu bibi nyamara nta n'umwe wamukwenag cyangwa ngo apfobyeumurimo we nk'umuhanuzi wishobora byose mu magambo make uyu munsi wa none abasore b'inkora busa badafite icyo bakora mu nzuzi wabo badafiteicyo icyo bakora mu murimo w'itorero badafite icyo bamariye leta aba bantu uretse gusa kuzanira igihugu n'isi umuvumo nta kindi kintu na kimwe bazagezaho niyo mpamvu nagukangurira gushaka icyo ukora kuko iyo udafite icyo ukora satana gushakira icyo ukora inshuti zanjye aba basore bagombaga guhura n'ikibazo niyo mpamvu idubu yaraje y'ingore iduba ebyiri z'ingore zaraje zitemagura ba bana barapfa harokokamo bakeya abarokotse ni banderero niba abandi bari bari muri iryo tsinda ry'abantu babi ariko umutima ntabwo ubarya havuga ati nubwo ndi muri iri tsinda sinakagombye kuba ndirimo ese nagira ngo nkubaze musore rubyiruko muri wanjye nagira ngo nkubaze iyo uri mu bantu babi wanagize ikibazo wenda ukababamo byibuze umutima urakora kurya ukumva yuko aho uri utagombaga kuba ariho uri ngiki ikintu gikomeye ubugwa nabwo bukwiriye kugira urubibi bugarukiraho ubutware umuntu afite bugomba gushyigikirwa n'igiture gikomeye yaba mu nzu y'imana hakenewe igitsure yaba mu muryango hagati ya papa na mama hakenewe igitsure ariko by'umwihariko nshuti zanjye ntajyambabwire ngo no mu nshingano zose hakeneye igitsure igisa n'ubugwaneza rero no kubembereza no gutetesha birenze urugero ababyeyi n'abarezi bagirira urubyiruko ni kimwe mu bibi bikomeye cyane

twari twazazi ibihe birushya niko turinde umwana kuruha kandi iminsi izamurushya ijambo ry'imana riratangaje cyane ndeka twigire imbere mu cyigisho cyacu turebe ni bande urubyiruko rugomba gutozwa kubaha muri iki gitabo cyabahanuzi n'abami iriya paje magana abiri na cumi na karindwi baranditse ngo abahagarariye imana nabo bakwiriye kubahwa abo ni abagabura abigisha n'ababyeyi bahamagariwe kuvuga no gukora mu cyimbo cy'imana bagomba kubahwa muri ino minsi dufite abantu bakuze nta kinyabupfura abo bantu ubu tubafite mu makorari tubafite mu byiciro by'itorero tubafite mu zacu ku buryo ikinyabupfura cyamaze muri bo bantu hazaza habo gute ijambo ry'imana rirakomeye cyane reka twihuta turebe mu gihe itorero ryari riri mu bihe by'akarengane imana yemeye ko abitwa abavodwa n'abitwa abavodwa cyangwa se abawaridensi mu gihe gikigisho cy'intambara ikomeye bategura uburyo bwo gutoza urubyiruko rwabo kugira ngo bazasigarane umurage uyu munsi wa none nagemba inshuti zanjye dufite isabato dufite itorero dufite gahunda ariko se ibi bintu mu gihe imyaka irimo kugenda iba myinshi ababyeyi bacu batureze bagenda barambika intwaro zabo hasi kubera imyaka n'intege nke z'ubuzima basinzira ni bande bazasigarana ubwiza n'uburemere n'uburyohe bw'uyu murimo ababyeyi bacu batangije ni urubyiruko ariko se n'urubyiruko rubonetse rwose rekada abavodowa rero baricaye baravuga bati reka dutegura umujene dutegura urubyiruko ruzabaho nubwo twaba tutakiriho amateka yacu amateka y'imana akazakomeza kuvugwa n'ubwo twe twaba twaragiye biciye mu mateka y'uru urubyiruko baricaye rero aba bantu bari bafite kondisiyo uyu munsi wa none ntajya mbabwire ngo ndwibe ibintu bikomeye muyobozi w'urubyiruko muntu w'imana wowe uteze amatwi ibi bintu ni ibintu byihutirwa cyane kuri aba bantu kwizera ko ari umurage kwizera babifataga nk'umurage nta mikino yabaga irimo ariko uyu munsi wa none urubyiruko munsi wa none kwizera babona nta murage urimo mu gihe roma yanze burundi sabato n'ijambo ry'imana aba bantu bakomeje gukomeza amategeko y'imana mu buzima bwabo kandi barangije berura ko roma ari babuloni ndetse ivugwa mu byayishuri aba bantu roma yarabarwanyije yivuye inyuma yarwanyije imigambi yabo roma irwanya inyandiko zabo roma irwanya ishaka n'uburyo izimiza ibyo banditse ndetse ibindi roma yagiye ibisobanura nabi ndetse muri byo banditse bakabikuramo ibintu by'ingenzi abavoduba babonye yuko roma yibasiye ibyanditswe byabo baravuze bati dutoza abana bacu kubifata mu mutwe kuko ibintu biri mu mutwe umuntu afite ageraho bikajya no mu ngingo bikazageraho ntube mutandukanya nabyo ese bagenzi banje murumva noneho tutageze muri sisitem y'iciciro cy'urubyiruko imana yashyizeho yego rwose twamaze kuyigeramo bagombaga roma yakoresheje uburyo isenya amatorero kubwo kuyaka mu w'imitekerereze ariko amahitamo amahitamo aba aba bana bari bafite mitwe yabo yari utata utatandukanya n'ubuzima bwabo rero kubokuyka mudendezo bari bafite anduy'uzbayibobribfi bigishagamo urubyiruko rwabo iya mbere berekaga abana babo ibyaremwe bigende icyo bigendereye ariko babigishaga ko imana idahinduka n'ijambo ry'imana ridahinduka ritimuka nk'uko n'imisozi babatemberezagamo itimukaga uyu munsi wa none dufite icyitwa porominade aho dufata abana tukabajyana kwiga ibyaremwe ariko ntabwo dukwiye kubajyana gusa bakwiye kwigishwa yuko amategeko n'amahame y'ibyimana twizera muri iri torero atimuka nk'uko n'imisozi baba batemberaho itimuka inshuti zanjye bagerageje kwicara bigisha abana babo yuko kunezezwa n'ubuzima babayemo ari ikintu cyiza abana baranyurwaga nta mwana wicaraga ngo yumve atishimiye urugo umuryango yavutsemo ariko uyu munsi wa none dufite abana batishimiye ababyeyi babo batanishimiye batiyakira umuryango bavutsemo ugasanga umwana ntago yiyakira arumva yahora mu ngo z'abakire kuko yifuzaga kuvukira mu bakire kukavukira mu bakene abana babavuduwa batozwaga yuko ubuzima imana yatumye uvukiramo aribwo imana yashimye kandi ari wowe uzabuhindura abana rero batozwaga yuko amahame y'ukuri ijambo ry'imana aruta amazu n'imirima inshuti n'imiryango ndetse n'ubuzima mu magambo make nta mwana warwaniraga umunani iyo wamutozaga imana ukamutoza gukora yabwiraga ababyeyi bati ahasigaye nzibeshaho inshuti zanjye aba bavodwa kumenya no gufata bibiriya mu mutwe byari ibintu byabo kandi abana bagiraga indirimbo nziza bigaga indirimbo kugeza ubwoko baririmbaga indirimbo n'abasirikare b'abaroma batacecekesha ese abana bacu turimo turabatoza indirimbo zitazatuma ubukene n'ibuza baceceka zitazatuma n'ibajya ahantu mu buzima buhenze bwiza cyane batazaceceka. mureke dutoze urubyiruko indirimbo z'imana izi ndirimbo dufite zo mu gitabo tugerekeho n'izindi kugira ngo abana b'imana imitwe yabo ibike ubutunzi bw'ibyanditswe byera impuhwe n'urugwiro rw'ababyeyi ababyeyi bagiraga impuhwe n'urugwiro ariko ikintu gikomeye cyabarangaga iyo umwana yajyaga gushaka ibintu bibi amaranga mutima yose barayarekaga umwana bakamwereka ububi bw'ikibi kandi bakakimuhanira ibi byatumaga umwana amenya gutandukanya ikibi n'iciza guhera mu buto bwabo abana batozwaga kwihanganira ibirushya no kubaha ubutegetsi kandi bakifatira ibyemezo aba bana batozwaga kubaha leta ntago nubwo leta y'abaroma yari bamereye nabi aba bana baritondaga kugira ngo guhubuka kwabo kutaba kwashyira akaga ku muryango n'itorero ryabo ariko uyu munsi wa none dufite abantu bamaze gucanganyukirwa aba bana bakundaga amashuri yabo kandi aba babyeyi batozaga aba bana kumenya ko kwiga bakaba abanyabwenge ari byo nabyo mu bintu bizabacira inzira mu minsi iri imbere nabyo birimo none uyu munsi wa none kubera iki cyorezo cya covid abantu bamaze abana mu mashuri yesaraje ni mukuru abana mu mashuri ntituzongera no gukora ariko nshuti zanjye mureke tujye twitonda mu gihe turimo gutwara uko dutwaye ibihamya aba bavodwa bigishaga abana gufata inshingano no gusobanukirwa ubwenge buri mu guceceka batozaga abana babo kuvuga ariko bakabatoza no guceceka muri ino minsi dufite ingo zimwe zirimo abana batojwe guceceka ku buryo n'iby'imana babiceceka ariko dufite n'abandi batoje abana babo kuvuga kandi mu byo bavuga nta jambo ry'imana ririmo inshuti zanjye najya mbabwire ngo ikindi kintu gikomeye gushaka ubukungu no kwitangira umurimo w'imana ibyo byombi nibyo bari baragize umurage baricaraga bakavuga bati rero dushaka ubukungu twiteze imbere icya kabiri nubwo kandi ibintu bimeze nabi umurimo w'imana ugomba gukorwa amen ngura urubyiruko ngura urubyiruko dukeneye ngaba abajiya dukeneye inshuti za nyirangira mbabwire ngo aba basore aba bantu bigishaga abana babo ko ubuzima ari ishuri umuntu yigiramo kwitwara neza no kwiteganyiriza kugira amakenga no kwizera bigishwaga ibintu bitatu kwiteganyiriza umwana agatozwa kubika udufaranga agatozwa kubika ubwenge agatozwa kubika impano zizamufasha ikindi umwana w'umuvudu wayagiraga amakenga icya gatatu yarangwaga no kwizera nubwo uyu munsi ibintu bitameze neza ariko imana izanshoboza ndabizi neza ejo bizagenda neza none ikintu abasore bacu babuze uyu munsi ni iki umwana arimo aragira imyaka cumi n'itanu yabona kwiga byanze ibintu byose byanze agahita avuga ati uwazama nkibonera ikintu cy'ikigabo kijya ku ndongora nkaba ntange umugore n'ubundi ndabona byose byaranze abasore kwizera kwashize ku buryo umuntu yumva yagenda akajya kubana n'umukecuru urutanyina cyangwa ujya kungana na nyirakuru amukurikiyeho amafaranga ubu rero ni ubupfaga n'inubujiji mu nyuguti nkuru inshuti zanjye aba bana batozwaga yuko ubuzima ari ishuri ariko uyu munsi wa none abajene benshi bazi ko ubuzima ari ubutembere babufata nka porominade hari abantu bari ku isi ukamureba yicaye imbere ya televiziyo ukamubona arimo gutembera yamanuye ipantaro yambaye amarineti manini agenda ahengetse urutugu yambaye isengera agatuza kuzuye ariko ntamenye yuko ubuzima uko bucya bukira iminsi igenda ihinduka bajene ndabakangurira gukanguka aba babyeyi bigishaga ko ubushobozi bwose bafite buva ku mana bagomba kubwongera no kubuteza imbere ikindi kintu kidasanzwe rero byari mu nshingano y'abayobozi b'itorero gusura abarwayi kwigisha abana ndetse no gukebura abantu bari mu buyobe ntabwo hari hariho abakuru b'itorero nk'abo dufite uyu munsi wa none yicara akavuga ati ntiteranya ntishyira mu bibazo abantu batazagira ngo ndimo ndarwanira ikindi kintu uyu munsi dufite abakuru bitorero ibintu bipfa babireba inshingano y'abayobozi b'itorero yari ugusura abarwayi icyo cyari icya mbere icya kabiri kwari ukwigisha abana icya gatatu kandi kwari ugukebura abari mu buyobe aya magambo ari mu gitabo cy'intambara ikomeye paji ya mingin gukomeza kugeza kuri paji ya mirongo itanu na kabiri mu cigisho cya kane ni ndimo kuyakura nsuti ae mu bihe by'amahoro aba bayobozi batungwaga iyo aba bayobozi bari bafite n'abandi bayobozi babahagarariye batungwaga n'amaturo ariko buri wese yabaga afite umwuga wa wamubeshaho mu bihe by'amagi mu magambo make uyu munsi wa none aba bana batozwaga gutanga amaturo batozwaga gutanga ibishoboka byose ngo umurimo w'imana ujye mbere kandi barangiza bakubaha bariye abayobozi ariko abayobozi nabo buri wese yabaga afite ikindi kintazi niyo mpamvu muri jiya twakagombye kuba dufite amashuri atandukanye yigisha ibintu bitandukanye abantu ntibunguke iby'imana gusa bakunguka n'iby'umubiri bizababeshaho inshuti zanjye ngiri icyo ibyanditswe byera bitubwira nihuta nagira ngo mugende mwinjire mu gitabo cyitwa ubutumwa ku basore paji ya gatanu niya gatandatu banditsemo amagambo yerekana inkomoko yo kuvuka no kwemerwa kw'icyiciro cyacu cy'urubyiruko mu myaka y'igihumbi magana inani mirongo cyenda na kabiri n'igihumbi magana inani mirongo cyenda na gatatu niho hatanzwe ubutumwa bwavugaga ko abasore bacu baku gukwiriye gushyirwa mu mitwe n'amatsinda agendereye gukora umurimo wa gikirisito abasore bagomba gushyirwa mu mitwe no mu matsinda ayo matsinda akaba agendereye kwita ku buzima bwabo bw'iby'umwuka n'ubw'umubiri rero umubyeyi wese agomba gushyigikirira ishuri buri muntu wese ufite ubushobozi mu itorero agomba gushyigikirira ishuri ariko ntagemba abwire iri shuri ntirita kugirira akamaro umwana azajya mu muhanda kandi azicwa n'amadubu y'ingore kandi ibyanditswe byera biratangaje kuri ya paje reka nkomeze nyisome, butumwa ku basore paje ya gatanu n'iya gatandatu baranditse ngo kandi ibyo bitekerezo nibyo byahereweho maze hashyirwaho urugaga rw'abasore babavuga butumwa babakorera bushake rwaje kugaragara ko ari imbaraga izahura amen kandi ikomeza mu buzima bw'abasore b'abadivanisti hirya no hino kwise nubwo byinshi mushiki wacu white yandikiye abasore byagiye bisohoka mu bitabo bye inyinshi mu ngingo zagiye zisohoka mu kinyamakuru cyitwaga umwigisha w'abasore ndetse n'ahandi ntizagiye zirindwa mu buryo buramba ariko icya ng'iki izo nyigisho ni wa gaciro kenshi kandi zikwiriye kugezwa ku basore bose bo muri iki gihe nihuta nerekera ku musozo nagira ngo nkubwire ikintu gikomeye abasore batazamwazwa n'ibiherero nguku uko bagomba kuba bateretse waba usenga waba udasenga umuntu uzabasha kwihanganira iyi mperuka ng'uwo ni umuntu ukunda imana ni umuntu uzi gukora ni umuntu ufite imitekerereze ni umuntu ufite kwizera ni umuntu uzi kuzigama ni umuntu ukoresha imbaraga ze uko bwije n'uko bukeye ngo imana imwongere izindi ni umuntu w'ingenzi mu nzu y'imana kandi ni umuntu ukora kugira ngo n'inzu y'imana isusuruke agatanga amaturo agatanga icyacumi aho atambutsa abantu bakamugirira icyizere ndetse bakumva baramwishimiye atari ku modoka nziza yaparitse ku rusengero atari ku bw'uko afite suprano na tenari gusa ahubwo ari uko afite n'ibitekerezo byubaka bagenzi be yesaya mirongo ine na gatandatu umurongo wa gatatu ijambo ry'imana rivuga ngo ni mwumve mwanzu ya Yakobo mwe namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwese abo nahetse mukiri mu nda nkabaterura mukivuka nkabageza mu zabukuru ndiwe muzarinda imvi z’iburuyenzi uruyenzi ni n'injye waremye ni n'injya uzaheka ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza Amen Nguyu, umugambi w'imana imana yatumye tuvuka imana yatumye turerwa ikanemera yuko mu nzu y'imana haboneka ubundi burere bwo guhindura amateka iyo mana yiteguye gukomeza gusindagiza abantu bayo kandi abo ngabo barezwe gutyo no mu busaza bazakomeza imana ibaheke kandi umugambi w'imana nta wundi ni ugukiza, musore inshuti yanjye mushiki wanjye nagira ngo nkubwire ngo manika amaboko ubwire imana ngo mana iminsi yo kujijwe yambanye myinshi nkangutse igihe cyarandenze ntago nagize amahirwe yo kurerwa neza n'abandeze neza ntago nabahaye amahirwe yo guha agaciro ibyo bambwiraga nagerageje kuyoborwa n’iruba ryanjye n'irari n'umubiri ariko aho ngeze ndabona ubuzima buri imbere bwamaze ku manitse amaboko ndahindukiye ndasaba ngo ijuru rinyakire kandi kandi muri uyu mugoroba ijuru ryiteguye kugufata mu biganza imana igufate mu biganza kandi imana iguhe kwihana kwihanagutegure ubuzima bw'ahazaza mu izina rya yesu amen